Birababaje nko kwangira naraguze ngo nzayirya kuri Noheli nasanze bayitwaye. Shabwo bagiye kuyikorera bazayikuzanira yarakuze. Ubundi wo twanagutewe warasa nasaze reka mpite nigende. Aha. No no. Hey. God have mercy upon us. Shagenda no wundi ngo bimbere nako gutimbo. Ako mudugudu ko afite urukwavu. Gwari kuzaniza nkabangurura rwanje none nka mwihenuyeho biragenda bite reka njye kumusaba imbabazi ako madaho shaka kumfata ku ngufu nabyo mbimenye aha nubwo tutangiye gutukana ariko njye kugusaba imbabazi akapfusha rukaruta ama inzoga namba bazi zanje nago bagina na Yesu mundebere uyu muntu shaka kumbwira iki nyine mbabari mwabarire shiraha Shirahano. Nagushaka ga inzoga nzayikura. Gutyo gusa. Njewe mudugudu muhungu wa Karoli. Mwabarire kubusa. Nyine inzoga nzayikugurira ako nari mfite ikibazo. Nagushaka ga. Nyine ufite urukwamo kandi rwararinze. Nashaka kugiza igipfizi. Matiza igipfizi. Ubundi se tugiye kure. Mwemi inzoga yanga. Ubundi se nzaguha bibiri. Yaraducitse.
kuzabwagura ni icyana cyiza tukanaza oroza abantu abaturage bawo ako sha muzira ukantu nayivanye nese situhaza twa turi kumwe nababwiye ngo inkoko yanjye mutayima ni murara muri uyu mudugudu gute murumva gute kandi twawe baratugetse ne dusubira kuyiba nge ndabizi neza ko inkoko yanjye muyifite ntayo dufite zani bimenyetso noneho ako mudugudu ushaka ko nawe tuzakwima amanota mu butaka nta manota yanyu nshaka n'ubundi wowe ijwi ryawe rimwe nawe rimwe murumva ari mwe bw'umwana umwana we kuko se yaburaho umuryango rero ariko wa mudugudu ngewe baba se si uri umumotsi wowe ufate ya mikorofone yawe ugenda ubwira abaturage bose ko Turakweguza. Ushaka kamera kugiye kubakorera. Eh. Uru. Bajye kweguza abanyo.